umuhanda rwose umuhanda bo ntawo ntawo nitwe tugenda tukawukora ariko kubera ko ari muna mutoya hari ibikuku amazi aza kukumura nta kigenda rwose nta muhanda dufite ugaragara impamvu tubangamiye umuhanda wacu nta usa naho nta nicyerekezo ubundi ufite ugize kuba ari mutoya ugize kuba ibikuku bigenda ukukumuka isuri irazi kawukukumura tugasiba tukongera ukawukukumura kubera ko nta cyerekezo rwose tubona umuhanda wacu nta mateme tugira nk'ubu kugira ngo tubone umuntu udusura mu bantu bazo batugendereye cyangwa se n'umurenge tugendereye kugira ngo uzageze ikinyabiziga hano biragoye kubera nta mateme amateme turayatinda ibiti nabyo ntibikiboneka byaratuyobera ukuntu tuzajya tubona abantu nabo bazaba twasaba ubuvugizi ko mwatuvugana byibuze bakadukorera aya mateme iteme ujya mu rukondo rwose iteme nta teme dufite pe turatinda n'ibiti ariko ibyo biti dutindisha ni bitoya kandi bihita y'amazi aje ahita bitwara n'iteme rya kuri secondaire imbogo naryo nta kigenda pe naryo nta muntu ushobora kuhaca n'ikinyabiziga rwose tukaba twasaba ubuvugizi muri leta ko badukorera aya mateme rwose natwe tukayadubasha guhahirana n'abandi umurwayi iyo twagize ikibazo cy'umurwayi ni ukumurandata agafatwa n'abantu nka batatu tukamurandata tukamugeza ku muhanda munini tukabona kumufatira ikinyabiziga kikamujyana ntago twahamagaza ambulance tugize ikibazo cy'umubyeyi ngo azabashe kutugeraho nta hantu yabona imodoka nta hantu ibona yaca kubera nta muhanda rwose badukoreye umuhanda tukabasha kugenderana n'abandi n'utundi tugari n'indi midugudu rwose baba badufashije bakadukorera n'ariya mateme byibuze tukayatubona uko tujyana umurwayi kwa muganga ubundi dukoresha n'ingobyi za kinyarwanda hano iwacu ziracyahari kubera ko nta moto ishobora kuza bwije kubera ko nta muhanda amafaranga yo kubaka amashuri turayatanga 500 ariko uburyo tuyatangamo dukora n'imiganda yacu tukagenda mu muganda tugakora umuganda usanzwe w'amaboko ariko bikaba byiza byabaye byiza ko batutegeka no kuzishaka ayo mafaranga kugira ngo ibikorwa byacu byihute aya mbere bari badutegetse ko ariko tugomba kuyatanga buri twese buri rugo buri muntu ufite imyaka 18 agomba gutanga ayo mafaranga ubungubu ntago ngiye kuva nayatanga ntago mperuka kumenya amakuru nimba bakiyatanga nta makuru ibyo yandi mfiteho ariko ngiye nkanjye narayatanze ayanjye n'umudamu twabyumvise mu makuru ya mu gitondo ngiye nibwo nabyumvise ko ibyo bintu bihagaze ariko ubwo ubuyobozi ntiburadusobanurira neza nimba ibyo bintu koko byavuyeho tutazongera kuyasabwa twishimye kubwo ariko nanone kubera ibikorwa byacu by'iterambere abana bacu tuba dushaka ko nabo bakwiga twumvise ko hari umuntu wumva ubishaka ufite umutima nama wawe ugutegeka ko kuba hari igikorwa wakora wafasha leta cyo kubaka amashuri abana banjye n'abundi nabo bagomba kujyamo bakiga numva nta kintu twaba tubangamiyeho cyane dufashije leta kuko n'imigana nayo nk'ubufasha tuba duha leta kandi twikorera ibikorwa byacu ya amazi yo rwose sinkubeye amazi nta mazi tugira dore tuvoma muri uriya musozi hakurya hariya umwana aragenda waba ushyize inkono ku ziko utegereje ko ubona amazi ukazamara nk'amasaha 3 utarabona rwose amazi umwana ataraza bisaba kurarana amazi kugira ngo uzabashe kubona uko ukora umurimo wa bukeye ndivomaho imidugudu 3 hari umudugudu wa Birembo hari umudugudu wa Kakarusho n'umudugudu wa Gasharo twese tugahurira ku iryo kana iryo bari bafite ku Gasharo naryo ryarafunze nta mazi rikizana ubwo turiteraniraho rero bikaba ngombwa ko
rwose ubuyobozi ku kibazo cy'amazi budufashije rwose natwe batugezaho amazi rwose tukabona amazi meza kandi tukayabonera igihe nimba hari ikintu umuntu agiye gukora akagikora yizeye ko rwose amazi ayafite hafi gutegereza amasaha abiri biratubangamira rwose tegereje umwana wagiye kuzana amazi nawe uri umuntu mukuru ntagushobora kujya kuvoma ngo utange mugenzi wawe kandi yageze gute yahagutanze nawe uricara nk'uko umwana nawe ariko ikerekeranye n'imihanda hari umuhanda umwe dufite mu murenge n'umwe wonyine ngo witwa Seburikoko uva epfiriya za Rugogwe noneho ukaza ukagera ku Karambi ni wonyine dufite ariko mu mudugudu wacu cyangwa mu yindi midugudu yo hirya nk'uko ngo dutuye hano usanga nawo kugeraho ubwawo biratugora ni uguca mu bihuru mu bihanamanga amateme yarakundaguritse ugasanga mbese biratugora cyane mbese muri makeya ubwo rero nkumva ko indi midugudu ndetse nkariya mu karere ka Nyanza bagiye bakora imihanda nagiye mpanyura ejo bundi nsanga sinzi uburyo bakoresheje ariko uduhanda twaho tw'imigenderano tugiye dukoze n'amateme arakoze nkumva rero ari twebwe twaba twarasigaye inyuma muri makeya biragorana gusa nuko intanga hakiri wa muco wa kera wa Kinyarwanda wo guheka mu ngobyi ingobyi rero hari abazifite hariya b'amatorero y'abagatulika kwa ba Silveri hariya hepfo ubwo ingobyi uragenda ukayikodesha niba ari 500 ubu ukajyana umurwayi wawe kwa muganga ukamugezayo naho ubundi nta kindi wahamagara nta terambere dufite nta kimbese muri makeya nuko byifashe ariko baramutse badutunganirije cyane cyane watunganya amateme natwe imihanda twagerageza tugashyiramo amaboko yacu tukayikorera wenda ariko amateme bakayatunganya neza hari iteme riduhuza n'akagari ka Nyabisindu hakurya hariya ujya ku gasuku ko mu nkenke uwo muhanda warakundutse iteme ryarakundutse ubu nta muntu ukihanyura iyo ufashe ikinyabiziga wenda ufite nk'akagari ushaka kujya mu nkenke byihuse ntugomba kujya kuzenguruka ugaca ku iteme ryo ku karere ka Nyamagabe ukazamuka hitwa imubuga ukabona kugaruka mu nkenke ntago bikunda rwose nimbogo kuri sokondera abana bajya kwiga ugasanga bijambaguje biyinitse muri rukaragata nta kigenda iteme ryarakundutse hari witwa Karaveri yari yemeje kurikoresha ariko mbona fondasiyo yaraheza aho ngaho nta kintu kiri cyane cyane nk'ubu ku kibazo cy'amazi mwahoze mubaza ni twebwe dusigaye hagati tutagira amazi hakurya ahangaha Nyabisindu umuriro warahise amapoto yaragiye yarambutse ahangaha umanutse zakaba twahariya na hari rugarama ubuho baranavoma amazi nitwe dusigaye mu hagati twenyine tutagira amazi tutagira umuriro ahandi mpande zose ivyo bikorwa byose birahari neza kumugaragara wakakarusho n'agasharo uko turi babiri yemwe ariko biremba amazi ndumva hari biremba amazi arahari ariko gasharo kakarusho nta kintu dufite nta n'inzozi z'umuriro nk'uko abandi bashinze amapoto muri nzinga bazihizemo wapi twebwe rwose twibereye muri cyaro cyaherera abandi umva ntabo turabona nta bayobozi turabona badusura ngo bagire icyo babitubazaho natwe tubageze icyo cyifuzo cyo kuba nimwe ba mbere tubonye nta bandi rwose reka da n'ubwa mbere tubonye abantu baze batubaza iby'iterambere nabwo aho tuvoma mu iyo ijanga kubyiganira imidugudu ingahe uko wabonye se wabonye hari n'uwawe ugira n'umuriro koko uko bakabikubwiye ntabwo hari nta muhanda tunagira ndetse sinzi naho mwananyuze sinzi aho ariho kese nibaza aho mwanyuze cyakora ni ukwigengesera kuko nka mwamenye ari kwigendera nk'ahantu h'umugi ubwo ni ukugenda mwigengesereye sinzi ko n'imodoka yagitagera yo yononekaye imihanda yo nta mihanda dufite dore aka ni ako abaturage twiharuriye aka niko kakatujyana kakaba katugeza ku muhanda munini wahawe na Seburikoko nako ariko hagana hirya amateme yako ntahari yavuyeho yagiye yatwawe kugira ngo urwaye kwa muganga nk'uko wabikubwiye rwose ni turacyakoresha ngo biza Kinyarwanda kuko nta ambulance ubona wazana ngo nize aha ntiyakuye oya ntaho yabona twabikwa ariko hari ibyo ibirenga ubushobozi none se ubwo wagira nk'ahantu bari iteme rigomba kuba ryatindwa n'ahantu wakorerwa n'amafaranga ukabona ko umuturage wayamubaza nawe y'amashuri bakubwiraga
nayo bamwe bayabonaga abaye ntibayabone ariko bakaba batwihangani ko tuyashaka fuko hayo hayo ubukene bwo gura nahari kubona amafaranga bisigye nokwihamahama niko twa bikabije cyane biratubangamiye cyane none se ubu nta muntu w'umucuruzi wenda wafata nk'utuntu nk'ayo mateme ngo nazane imyaka y'ikwiringu nakavuye kuyihaha ariko ubu twejeje imyaka mikeya ngo abone hanyura ngo yitugezeho reka da keretse niba yaje akayitura nk'aho ngaho hari umuhanda munyenye ari ugutora udufuka ukagenda ugafata urugendo rw'ibirometero bigeze kuri bitandatu ugiye guhaha niba uzi ko hahaha ikaha uduhimbo hari igihe ukajya reka iterambere rya kano gace nta kintu rwose gihari namba twaba twageraho kuko urabona nk'ubu ngubu umuntu aca ishuro yarushye kandi yagowe niyo mpamvu nta terambere tube dufite umuntu akabona icyo kurya yagowe umuhanda nta terambere rihari umuhanda nta mihanda dufite umuhanda ni mibi kugera hariya hano tuhereye hano bipfukwe muri birembo hari umuhanda mubi cyane utanyuramo imodoka ufite ibidondogoro bihagaze ubwo ni amabuye ubwo aho nta terambere twahanyuza tugenda twavana nk'umurwayi n'ahanga ngo twamunyuze epfo aha ngaha hari iteme naryo ritari ryiza cyane naryo nta terambere wumva ryatugezaho ntabwo ari ryiza nyine ntabwo haca ikinyabiziga cyangwa se ngo habe umuntu yatwara umurwayi ahamagaje nk'imodoka nka mbirasi kugira ngo umurwayi agere kwa muganga twaba nta muhanda twaba dufite ku kintu cy'amazi rero nanone tuvoma mu bishanga tuvoma amazi mabi nta mazi dufite niyo mpamvu rero twakora nk'ubuvugizi kugira ngo natwe amazi aba yatugeraho natwe tugere ku iterambere twebwe nta mazi dufite nta n'umuriro dufite nta n'umuhanda niyo muhanda tubabwira ntawo ubwo urumva yuko twasigaye inyuma turi hagati nyine urumva ko nta terambere dufite ryo kuba natwe twagera ku iryo terambere ryo kutuba twanywa amazi meza nko kuba yenda twabona niwo muhanda muzima tukaba twajyana nk'umurwayi kwa muganga tudakoresheje iyo ngobyi iyi nama ibaye hano ibera hehe abayobozi bageze ibyifuzo iyi nama ibaye ibera aho bita hariya hepfo ku ishuri ry'abaporo ariko nabwo nabo baza ari nko kuba bagenda baca mu bihuru nta muhanda nyine nayo mateme uhabona ari nko guca ku biti bingahe kugira ngo babe batugeraho nyine batemeshe inama cyangwa se bakaba baza n'amaguru niko nta bushobozi dufite nyine bwo kuba twayikora yaba twaba dufite ubushobozi twobwo turitabaza urwego rw'igihugu cyangwa se nka leta ribo yaba yabidukorera natwe tugere ku iterambere ibikorwa remezo rero nta bihari ureba nta mihanda dusa nk'aho ubu ngubu tuba tumeze nk'abantu bari mu bwigunge kuko namwe aho mwagiye muca mwabibonye abenshi bashaka kuza hano bakoresha utumoto kuko utumoto nyine tumera nk'amagare duca mu nzira y'abagenzi ariko ku modoka ntago bikunze kubaho iyo abayobozi bashatse kudusura biba ngombwa yuko dukora urugendo rurerure cyane tujya ku kagari kugira ngo tubashe guhura nabo uyu mudugudu wacu rero ni umudugudu usa nk'aho uri ahantu hameze nko mu karwa kubera amateme aduhuza n'utundi tugari yaracitse mu bushobozi abaturage bagiye bakoresha dukoresha amaboko yacu iyi mvura y'ubushize yaraguye ibiti irabitwara hari iteme riduhuza n'akagari ka Kabatwa n'iriduhuza na akagari ka Kamwambi mu murenge wa Rwanira ubwo ni hano hakurya naryo ryaragiye kuvuga ngo twebwe ubu tuba tumeze nk'abantu nyine bibera aho ngaho nta gikorwa cy'amajyambere twabasha kubona ntacyo yemwe n'ubushize hari gahunda ijya ibaho rimwe mu mwaka ya polisi wike yigeze kuza gutanga amatara y'imirasire y'izuba tugira ngo natwe tuzayabona ngo tumere nk'abandi ariko baraje batoranya umudugudu tubangikanye hariya hepfo upfa no gukora kuri utwo tugari nababwiraga baba aribo baha amatara twebwe dusigariraho bivuga rero ngo abaturage bacu bari mu bwigunge kubera ko ibyo bikorwa by'amajyambere nta bihari icyo dusaba nk'amwe nk'abanyamakuru muba muje nk'aha ngaha mwadukorera ubuvugizi cyane cyane ku mihanda
bishingiye kwa ayo mateme tutagiraho ubushobozi ntabwo twabasha kubaka amateme. Mudukore ubuvugizi rero bakadukorera amateme bakadukorera n'imihanda bya bikorwa bindi byabasha kuza kuko abadusura bajya baza tukabagezaho ibyo dukeneye. Ikindi navuga ni kugendanya nanone n'amazi. Ubu ngubu amariba twajyaga tuvomamo hano mu mihaga yarapfuye. Ubu ntari iriba dusigaranye ni rimwe hariya hakurya muri uriya mudugudu wa Kabumba. Twese tuhakoranira turi imidugudu itatu. Ejo bundi haje umuterankunga bita Odovijeni baraza batanga amazi ku midugudu tuzengurutse kuko ariho hari uriya muhanda bita Seburikoko. Ariko twebwe ntitwagerwaho kubera ko nyine bya bikorwa remezo by'umuhanda baza ngo badusure barebe n'uwo mudugudu kuteye nta muhanda uhari. Amazi aragenda yihitira gutya arazenguruka twe dusigaramo hano hagati. Ubu turacyavoma amazi mabi yo mu bishanga nuko tubaye muri uwo mudugudu wacu. Tukaba rero twifuza yuko mwadukorera ubuvugizi natwe tukabona ibikorwa remezo tukabona nk'iby'abandi banyarwanda bose babasha kubona natwe tukarushaho kwiteza imbere. Amazi, amashanyarazi natwe bikatugera kuko umurenge wacu mu tugari twose tugize akagari kacu ka Rugarama niko ureba gasigaye na Kabatwa tugari tubiri dusigaye nta mashanyarazi dufite. Ahandi hose amashanyarazi yarahageze n'amazi ariko twebwe nuko nguko twimereye mudukorera ubuvugizi rero kugira ngo natwe yenda tuzagira amahirwe tubone nk'ibyo ngibyo abandi bari kubona. Imiganda uyu muhanda duhagazemo ubushize ku nkunga y'ubudehe bwo muri 2018 twabashije kuko wari warapfuye. Twaravuze tuti reka turebe uburyo twawukora dukoresheje ayo mafaranga y'ubudehe bari baduhaye turebe yuko twazajya tugira n'umuntu wabasha kudusura. Twashyizemo amaboko dukoresha ayo mafaranga y'ubudehe ariko abamakeya birangira tutabashije kugeza hariya hejuru hano hari bisaba imbaraga hari urutare runini tuhageze amafaranga barashize turekeraho ngaho. Umuganda rero twari tumaze iminsi dukora ubu ngubu nk'uko mu gihugu hose bimeze tumaze iminsi turi mu kubaka amashuri nibyo turimo. Ubwo nta wundi mwanya twabasha kubona wo gusubira inyuma ngo twongere tugende dushaka duhanga imihanda tugira gute. Turacyagendera ku by'abakurambere bacu nyine bashyizeho ariko tukagerageza n'ubundi kugumya kubungabunga uwo muhanda uhari wahanzwe kera kugira ngo utangirika cyangwa ngo usibame. Ubundi ndakunda kuganira n'abasaza nk'umusaza witwa Rukati Bumba nubwo yipfiriye nabazaga nti kugira ngo bahite mu ibambiro hano muri aka gasantere byatewe n'iki. Nuko bambwira ko ngo hari umurozi wavuye hakurya hariya muri Butare ahantu mu irwaniro aza yirukanka ahunga bamwirukankanye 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 bamufatira hariya kuri kariya gasantere barangije rero bahita banaha mubamba ubwo bahita mu ibambiro gutyo iri bibambiro ry'abaruzi. Ariko atari uko hatuye abarozi ariko bahabambye umurozi navutse ariko hitwa kuko uwo murozi bamubambye kera rwose abasaza ni wa muzige nari ntaravuka. Ubu ni mu ibambiro ry'abarozi nanuwitwa mu ibambiro.